Hano kujya heruka. Mama boa. Ubu ni sangaye. Fisto yageze gushaka gukorakora Deborah muri anniversaire ya Mutoni. Nuko Wakanyamwanda we. Mama boa. Nyashamanyo. Akora biziko bitoroshye. Nta hantu nahurira n'amafaranga kandi muri urwo ntago mba nemerewe gusohoka. Sheri, nizere ko ibyo nakubwiye byose ubikora neza kuko nibyo bizatuma tugera ku cyo dushaka muri urwo rugo. Basi wenda umbwire ko nanjye nkunda. Umutima nabona watekana. Ariko ntago wibaza ukuntu uramutse umbwiye ko nkunda tugakundana. Iwanyu ni wacu bakishima. Ikintu gishobora kukuriza. Ngenda nabasega nkagenda. Ngiye inzu nayivamo. Kugira ngo mbone umwana wanjye ababaye. man ninde so yogoye Mwana, animatera amenya ahantu tuba gute mwana. icyo nzi nuko nimufata bazamamba nta ruhu ku mubiri we. Ntabwo ari kwa gukunda. Biki? Ntabwo ari kwa gukunda. Umbwira gute ko Deborah atankunda? Nitwa Chips. Niganye na Deborah ni inshuti yanjye cyane. Ako gahungu ngo ni Fisto kamuteye inda bakagafunga. Harya ngo ni nagatindi nta n'ikintu katumarira. Kandi utazakora ikosa na rimwe ngo mukoreshe agakingirizo. Iriya nzererezi. Abimariye haza. Wakihanganye koko ko tuzayaguha. Mushaka izo mutishira muzajya kubazanye. Ariko se koko we nta nimugira koko watubabare byibuze ukadundi munsi umwe. Winshimira shimira Chips kuko byose niwe wabikoze. Chips umukobwa mwiza wakoze cyane. Ni gushaka ukuntu twazana Rwema muri timu yacu akadukorera akazi atazi gahunda dufite. Ranende None se umwe kwanjye hanga. Muvande mwanje urumva naremerwa hanari. Ukabate wuve mu cyumba cyanjye kugira ute? Nari mvuye mu cyumba kureba telefone ya Fisto. Ahandi twari twayibuze. Ni yande? Ni ya Boaze? Niyo Fisto. Ni ya Fisto. Oya nakuma boa. Wabyumvise rwe. Abo bantu simbazi, nzi Fisto, nzi Deborah. Nukuvuga ngo Deborah uri muri iyi nzu ntagenzwa n'inda gusa. tugomba kumutwara ikintu akunda. Ngaho. Mwana ikintu akunda urumva twakimenya gute koko? Urumva ikintu akunda twakimenya gute? Keretse nitubaririza. Tubaza iki se ko ikintu akunda nta kindi ari uramuhungu we. Aba? Maneto reka njye hanze gato ya numve no maneto akari make. Ntabwo mbwiye ko nta kintu kirimo sanywa gotomera. Yabaye ibamba yabaye ibamba. Mama, kire mama arabona nabo ntapfite umugore wanjye. Ntabwo bishoboka ndajya kumureba. Ntabwo byakura. Kanyesu ku. Vayo hano. Waruri heza. Mu gikari. Zanira icyo kunywa. Igikoma se cyangwa icyayi? Igikoma cyangwa ibikoma se ndabagore. Zanira fanta. Skuri gutinda. Naje.
Sondo we ninde wakwigishije gusuka fanta uko nguko nkusuka amazi wayisengeze Man, yes. Kanyesu mbare mumbwiza ukuri kugira ngo ubu ngubu mama yirukane umugore wanjye mwese muri ahangaha murimo kurebera amwirukane mu mureka agende nta n'isoni mwari mufite Ako se bo mama ko yari yabigize itegeko. Mama yari yabigize itegeko ngo Debora nadasohoka muri urugo ibintu byose birahita bihagarara. Adasohoka. Ese ubu ngubu bazi yuko kugira ngo mbure Debora nanjye ubwanjye nakwibura. Aha. Ntago nakivanga mu byanyuda. Ahubwo se ko mbona uri kwambara neza ugiye. Ngiye kureba umugore wanjye Debora. Je nabaho nafite umugore wanjye se. Ese mama wareka karungu kuriya namenya ko wagiye ubwo ngura mukizwa niki. Ntabimenya. Ntago bimureba. Sundo amanagura inkweto. Ese nayenzi yuko ari ahantu uragiye uyu munsi. Cyane kumanagura inkweto nigendera. Allo? Mba Fisto. Uno nta tuvugana. Boza agiye gusoka mu gipangu. Agiye hehe se biro? Sha yasizoye ngashaka umugore. Uba yiziye kureba Debora aho ngo mu rugo kwa barwema. Ese ubundi biro waheruka kunywa bya binini ryari? Mu gitondo nabyutsemo nk'ikiyiko ndakeka namushyiremo nk'ikiyiko. Karaba tuvuyemo koko. Umva Fisto, ibya Karabo byihore ndaza kubikemura. Ahubwo ubu none nawe na Jiko imwitemanuka mu hafi yo kwa ba Debora. Iki nicyo gihe cyo gushimuta Boazi. Nanjye ndaje reka nzinge kwambara. Ciao. Boa, kwambaye neza sugiye. Hayuko mbona uhagaze nk'icyapa nagubona ko ngiye kingura umuryango vuba. Nago nkingura. Kingura umuryango rufu. Mabuja yambujije. Iyi ni inshuro ya nyuma ngiye gusubiramo ijambo ngo kingura umuryango. Urakingura uwo muryango cyangwa ugira cyangwa kuko intama zambarwa. Kinguye maze ndebe. Nago yemere kuva muri uru rugo. Ubushize wanyivangiye mu kazi ndi mu kazi kanjye, ubushize wivanzemo rwose, ubu ntago byakongera. Akazi kawe se nyoko buje yakubije kunkingurira. Nago yemere kuva muri uru rugo. Abantu bahanga sinzi ibintu bigize ntibarima muri kubansuzuguza muri no minsi simbizi. Ushobora gukingura umuryango? Aho ngufungura ntibemeye kuva muri uru rugo. Toni ndukomanga. Aha, mabuja. Mabuja noneho ubimusobanurire. Ubisobanurire mabuja. Karibu mabuja. Kandi base muhagaze muri cyamuri mu biki. Nyine ngo Boazi yaragiye kureba ngo umugore we Debora. Ugiye kureba nde? Ugiye kugira ute? Ngiye kureba umugore wanjye ma. Umurebaho iki? Mabuja nabimwiyamye rwose ngiye wambwiye ko wambujije ko atagomba kuva hano.
ushaka kujya kumureba ushaka gukora ikosa ryo kongera kugarura Debora hano ntago ngiye kumugarura ariko ngiye kumureba nyir'urugo ninde ni njyewe cyangwa ni wowe ninde nshaka umva Rufo garuka mwihorere ngwino mwihorere mureka agenda umwana utumva ari inyoni yishe inyoni itari bwasha agenda uyu mwana kuko akora iki mabuja rwose ihangane nyine ubundi ku cyumwe unwemeye kumukingurira mu nzu ni Kanyesuku ni wamukinguriye ubusuru rwana ubasagiye kwa Rwema koko ako Rwema nabonye yarahindutse nta kibazo cye urabyizera mabuja usi umwana mureka agereyo amaze no gukura ntakanisha umutwe we uri guseka iki ujyana ngende mu bihe byo guseka oya mabuja rwose ntago ari byo guseka niyo mpamvu nanjye ubu ngubu erega umutima biba hari ukuntu biba bimeze rwose we igihe cyo guseka nicyo guseka icyo kubabara nicyo kubabara yego ngo Kanyesuku ari Kanyesuku mabuja Kanyesuku rwose nge naramubuze nta sinzi ahantu asigaye aba ngo kararya kakadidimanga bimwe ngo niwe umukinguriye ubundi ngo wamubuze nyine yarari bana wanjye ari rutarangiza naka kari gushinyika wese kanaje kwenda iki hano nje kureba Debora hawuzi ko wasaze okay ngaye chere dena naguhanaguriye ahantu hasa gutya niho urimo kunyicaza uriya n'imyanda nambaye dore nahanaguye ndabaza hano mubakiye nuko mumeze hanagura utabishaka mbose oya ntukarengere sibyo kandi uranze sansanga mukaza no kumenyera sibyo icara hano nahanaguye kandi mbwiye icyo ushaka ugenda akusemana cyeka ariko ibyo navuze wabyumvishije kureba umugore wanjye Debora asimaze kuko wasaze sundi rwe ko nigeze numva ngo ubana na mama wawe harihe wenda ngo bwari mwembe ne mabukwe ni mucyane turabana rwose ubwo kamamagara ubwo ngubwo ase Mam ngwino hano dore za makwe zawe rwe uwo muhungu niwe Fisto cyangwa niwe Boaz Yungu niwe Boaz rwe nshaka mama wawe ari hehe mama wanjye dore nguriye none se rwe mama wawe n'uyu nguyu neze rwe mama wawe niwe wirirwa yicaye ku muhanda arimo gusabiriza yambaye imyenda y'incabari agira gute ceceka ngaho se nyine muhungu utagira umutima utagira ubumuntu rega nta n'isoni uravuga yambonye wanyu naje gusabiriza ibyo mubyihorere ngateguye icyo ushaka maze utahe ako nabikubwiye cyo gushaka Debora umugore wanjye rero mama undi ngo Boaz avuga ko yasaze
ngaho nawe ndebe aje gushaka umuntu asize iwabo aje kumushakira hano nanjye ndabona bwaratokowe pe kungwiki Debora nta uri hano se kandi mama yaramwohereje amwohereza nyine ntago Debora agira ahangaha umva kandi Bowazi ntuzagaruka ahangaha ariko mwana wa nubwo uriya muhungu avuze ngo tumuhinduye umusazi ibintu yari ari kuvuga ngo ni ngo Debora ngo yaraje ntabwo mbyumva gusa ibintu avuze mbonye aresereye ngo Debora baramwohereje amwohereza se akajya he hano oya iyo mitwe bafite ahubwo urazi ukuntu bari bamufashe nabi wasanga uriya mugore yamukoreye ibintu bibi akamubeshya ahubwo ngo yaramwohereje kuko yarazi ko umuhungu wamukunda nyine umva ntazi n'ukuntu umeze Debora mushiki wanjye ari hehe kuri izo mpamvu nimba atari hariya ni ukujya kumureba uri kumva twakicara tumenya amakuru y'uko atari yose kandi atari na hano ko yaramwohereje reka ibyo ni imitwe yamwohereje se ajya hehe ahubwo mva nkubwire dore niwe mugabo mfite ugomba kugenda ukajyayo ukajya kundebera uko umwana wanjye ameze akagusobanura ahantu yamushyize bikiri mu maguru mashya ngomba kujya kumureba abikurikirane dore niwe mfite undeberera rega wasigaye mu cyimbo cya papa wawe niko kara uri mu biki mu cyumba cyanjye mabana ndimo ndagutunganyiriza icyumba nyine natekereje mbona gishobora kuba gisa nabi ndavuga reka nze ndebe nje nsanga hanafunguye nyine tanza kugitunganya chama bwacha urankanze ukuntu wampahamuye sinzi pe ariko noneho nese ngiye ngo habura kubera iki bananjye ntago mba ngendere kuguhabura ahubwo mba nkugira inama koma boss kuno biri abantu bagutinya ngo ugira amahane uvuga nabi koma boss naragowe koko ndi umuntu mubi se baragira ngo njye nitwarane mama boss nditonda mama boss nta muntu mba nasagariye basi baragira ngo njye ngende meze nk'ishusho cyangwa njye ngenda nshinyika mu nzira ngo bone ko nitonda si mama boss nkubaze ese ushaka kumbaza nanga kugusubiza kara ngaho mbaza uramutse nyine umenye ko ngiye na Debora bya bintu yakoze twari dufatanyije wakora iki kara n'ubundi ntacyo utabuze ahubwo biriya bintu wabigiye mote ko mbona uri umwana mwiza wabigiye mote koko kara amabangiye n'ukuri ntago ari njye baranshutse Fiston na Debora baranshutse ntago ari njyeyo kara story ntago yirangije mbwira neza ngo byagenze bite nyine kubera ko twiganaga Boaz yajyaga akunda kutwiyenzaho azatubwira nabi ngo turabana mu bakene ngo birwa batwirukanira Minerval Boaz wanjye noneho nyine Fisto aravuga ngo kuba ukuntu Boaz yirwa twirataho ngo natwe tuzamwishyure hanyuma si bya pilote ibiki pilote we ni muntu cyameze ati nyine twahise dupanga kuba twaza kureba ukuntu nyine kwa base ko twari tuzi ko ari abakire tuvuga ati natwe tuzaze turya imitungo y'iwabo noneho turebe icyo azajya yiyemerana Fisto nyine aratubwira ngo agiye gushaka pilote uwo nguwo yinjiye mu kigo yambaye ikimasike natwe n'ubwa mbere twari tumubonye hanyuma se uwo pilote ageze mu kigo byagenze biti ndabyumva ngo ni Boaz umva atangije urugamba rwo kubasuzugura ngo n'umwana w'umukire pilote ageze mu kigo byagenze biti nyine nibwo twahise dupanga ukuntu dushaka kuza hano tukaza nyine kurya ibyo Boaz yirwa yiratana natwe nyine tugakira nk'uko nawe yakize yirwaga yirata ubwo nyine ba Fisto bahitaga bapanga gutera inda umwe muri twe nyine kone nsanzwe nyine nkundana na Fisto avuga ati bahitamo Debora avuga ati reka itwite noneho tuzazane hano kara
bivuze ngo nawe waje gushaka amafaranga muri uru rugo. Oya mama banjye nabivuyemo kuva igihe nafatiye umwanzuro wo kukubwiza ukuri nahise mbivamo. Karanda gusaba guhinduka kuko uri umwana mwiza rwose. Reka Bowazi wamaze kuntesha umutwe yanshajije, noneho duraretse ngo agiye gushaka umugore we. Ariko icyo nzi cyo ntabwo Debora agaruka muri iyi nzu. Nagende ndamwihora aragiye, ariko ntashobora kugaruka muri iyi nzu. Ntarwo yagarukamo. Nzi mama ba wambabariye. Karanakubabariye. Naranakubabariye rwose. Ariko ibintu ntuzabyongere. Bowazi long time bro. Fisto ko mu nkanze. Mani Fisto wowe ndongorera umugore. Byose guhera ku murongo narabimenye. Jikweye. Aha nkoresha abafundi 4 none ni 3. Ruka wa musaza ari agiye hanze ubwo mukanya araza avuga ngo arahabwa amafaranga yuzuye kandi ubone amazi isaha ubwo atari hano. Urayamu ndayamu Nikorofo wewe waje kuba umunyeda aho ngaho. Eri kuanganira n'abafundi babusha. Vayo hano. Ruka ngishitiro cyawe. sawa. Nyungubwe ngo ngwino hano so bugeze aha ngaha zenguruka. Ndamuhaye uzuye. Umva umusaza naza mumubwira nyitabe. Ramwoheza mabuja. Karame mabuja. Naje. Kanyesi ko ari he? Kanyesi uko sinzi ahantu aherereye. Ndebera ahantu ukuntu hasa. Ntimwakurobye. Nawe nagushinze imodoka. Reba imodoka ivumbi ifite. Uri kubibona ibyo bintu? Iriya modoka ni abafundi urabona bari kubaka. Noneho ibivumbi bikazamuka nategereje ngo banze bagire bubake nindangiza rwose nyihanagure nyoze nyiku. Narakubwiye ngo ibyo ari byo byose iyi modoka igomba guhora isa neza. Aba bagabo nabo murumva mwa bagabo mwe mujya mukora isuku namwe mumara gukora munakora isuku. Umva. Kanyesi uko mbwiye ngo ari hehe? Kanyesi uko rwose sinzi gahunda ze. Asigaye afata telefone ari kuri telefone avuga amagambo sinyumva ni ibigambo nyine ntazi. Ibyo nibyo nkubajije. Nibyo nkubajije. Genda mu nzu ubwire karabaze hano mbabwire. Yego mabuja. Genda mubwire mu nsange hano. Tugusange hano. Genda se byo genda. Hakujya ugenda disi wihute. Yego mabuja. Twagira ngo ugiye guhabwa Karistia. Genda kipfumbata. Ako nka ubundi uramara iki mo hano? Nk'ubwo kweri bagusanzemo hano wavuga ngo iki? Mu cyumba cya nyokobuja uramaramo iki? Uri kumara iki mose muri iki cyumba? Kari cya mabuja.
ubwo se njye nawe tunganya agaciro cyangwa ubwo ntabwo uri muzima mu mutwe wawe? icyo se nicyo uri guhisha? Ikihe se ubonye misha? Icyo kiri inyuma aho ngaho wahitsimbyaho inyuma. Icyo Cyangwa ngicyo cyane. ushyira mu mufuka uwashyizemo aho ngaho mu mufuka. Mu mufuka siri nuko nguko utangira kuvugishwa. Ye ntago ndi nyokobuja. Nyereke icyo kintu watsimbyaho inyuma. Wowe rega ntago nshinzwe. Ushinzwe ndeka Nyesu. Ndagushinzwe. Ntago uragomba ukinyereza. Cyangwa ngiye mpamagare mabusha. Nkwereke se nkwereke iki? Nyine uranyereka ikintu washyize mu mufuka. Cyo mfa nawe ni amagambo yawe. Ndakikwereka ariko sinshaka kuzana amagambo. Kinyereke kutakinyereka. Ngagabanya amagambo nyine. Nayagabanyije ngaho kinyereke. Ha telefone. Kara. Rufuko mu cyumba cyanjye. Ushaka iki mu cyumba cyanjye? Mabuja, numvaga ikintu gihirita. Nimbwebwe ngo. Noneho mitanza ndeba icyari cyo nsanga ni karabo. Wakigira gite? Gihirita. Gihirita. Noneho nyingura mu cyumba cyawe nsanga ni karabo. Ahubwo hari ikintu ari guhisha. Iki urabona hari ikintu nahishe? Ariko Kara arambeshyira mu maboko. Uratinya guhamagara Rufuko mu cyumba cyanjye. Arambeshyira. Mu cyumba cyanjye. Njye ndimo ndakoramo isuku mba musanzemo ntago ari njye. Yahisha agatelefone mabuja. Ngiye namubonye agatelefone agashyira inyuma. Arambeshyira ni telefone ntago nayihishe. Iyo telefone ni yande? Ni telefone yayindi Fisto yaje gushaka. Ndimo ndasasamita nyibona hano munsi y'amatora mu maboha. Hanyuma iki ngiki kizana mu cyumba cyanjye gute? Ntago ari njye. Naje nshaka ikiri guhirita mu cyumba mabuja ngira ngo ni ikijura kiri mu cyumba nsanga ni karabo. Hirita igiki se cyahirita. Akamenyerewa. Cyekerawe. We nibe narakugira ikiza nko gusanga mu cyumba cyanjye nkakwihorera. Ni ngombwa nguzane imenyengegera. Maba njye nago muzanye arinjiye kandi ndimo ndahakora isuku nta kintu njye nigeze mvugana no. Icyo kintu uri guhisha ni igiki? Ntacyo mamba ni telefone. Nawe utangiye kwigira incakura nka Debara? Naga nukuri mamba ni telefone. Nari nyikuzanye. Iyi telefone ni yande? Ni telefone yayindi Fisto yaje gushaka. Ngwizana amabanga. Zana hano ndebe. Iyi telefone ndabizi ni ya Fisto. Imwe ahora za guhiga ninjye wayimwambuye. Wowe uyigezeho ute? Ndimo ndasasamita nyibona hano munsi y'amatora mu maboha. Irimo amabanga ya pilote? Ngamabanga ya Fisto na pilote ni. Uyu munyagwa se kumbi mbitse. Telefone ntaziriho munyagwa ngo ni Pilato na Fisto. Soka mujyanze ndaje mpabasange. Kumbi telefone ndatindikiye ahangaha ntazi hari ngo hariho Pilato ryo shyano na Fisto. Braje bambone. Rufo ikintu mbonye ari urakibonye? Igiki se? Mbonye ikintu wajyana ikibono. Cye ntacyo mbona. Mubonye cyako urareba? Ntacyo mabuja nta kintu mbona. Ngiye mbonye ikintu gicaho nk'umuyaga. Ngiye ntacyo nabonye rwose pe. Mukajya murya mu matwi ariko ubwo muri mu biki? Ariko mbonye ikintu na we Kanyesu. Igihe nagushakiye wari uri hehe? Ni muri dushe mu maboha. Woga amasaha ngahe? Gusa natinze mu maboha. Woga amasaha ngahe? Ambwe ngo wamubuze. Ngiye ntago yari ari hafi ahangaha. Fake byose. Nimubaza jye ubanza ubone kunsubiza. Urumva bitekereze ko. Yamavuga ngo ntago hari ngo. Ese babuja kuva kare wowe wamubonye hari ugeze ubona. N'igihe twahamagariye se yaba hari tuba tutamubona. Nawe wirirwa wipfonyagura wagira ngo ahari uzaba inzobe. Bugira ngo uzaba inzobe. Ese ko sambwe ngo njye ngira isuku. Reba ahantu kuntu hasa. Kuki utabanje gukora kukora amusanga? Nibyo nari ngiye gukurikizaho. Umva. Tabashakaga mwese ngo tuganire. Nubwo Bowazi bwose ndahari. Ndashaka ngo tuganire. Uretse ko hinjiremo n'ikindi kintu kidasanzwe muri iyi nzu. Cye kibazo se mama boa. Iyi telefone nayitindikiye mu nzu ntazi kibitse. Iyi telefone nimwe Fisto yigeze kuza guhiga hano. Nese mama boa wabashije kumenya ibintu birimo? Ntabwo ndabireba mu kanya reka manze nganire namwe. Nese bura Bowazi araza ryari?
kajya mbasaba ibicucu nawe tambuka ujye kwambara garuke tuganire. ariko Bowaze twamurindira iyo nama tukayikora Bowaze yaje wamfatira imyanzuro ihute disi Kanyeso kandi ntuzongere kunza imbere wambaye amasumi urukumva banguka. Ni gute uyu mugore koko yaba dutanze ku bino telefone mana yanjye? Allo? Mba Fisto. Wa mugore dutanze kubona ya telefone y'amabanga yanjye nawe. Ngo ngwiki? None se Piro ushatse kuvuga ko ibyacu byose bigiye kumenyekana koko? Umva tuza man tuza. Ahubwo uzi gituma amagara nonaha. Umubwire ko twashimutse rwa rwana rwe. Nabizi arahita tumutwe nzi kintu ndahita nkora kugira ngo ino telefone nyimwake. Sha wallahi sinzi nimba atari bubisoma uriya mugore pe. Oya nyizera ntago arabisoma ndabizi neza. Okay, ntari bireka muhamagare. So. Allo? We kumamagara ntuvuge bite? Aroma. Bamfashe. Ngo iki mwana wa none ndi gufashe ka. Rwema nanone. Umva mugore, ubu kubona umuhungu wawe ugomba kuduha miliyoni 50. Utazi duha umuhungu wawe n'umupfu. Yezu wizuye we. Ngo miliyoni 50. Ibi ni bikimana yanya none bikiwe. Mabuja. Mabuja. Mpe hejuru. Bicaze wangani muri mpe hejuru. Umwana ubutisi mwebwe yakize mukikaga muri yeye. Bowaze ndamuboneje gihugu. Bowaze wanje ndamukurego. Telefone yanyireye. Ngi mama boa. Rena kaka. Kanyeso mutsimere nese. Papa. Nyina mfite ikibazo. Wazi bamushimusa. Wazi bamushimusa. Ariko nyumva. Muhamagaye kubera ko nabaze ukundi imbigenzi. Ndakwinginze nyine y'ubufasha bwawe kugira ngo mbone umwana wanjye papa. Ndakwinginze ngwino. Ngo iki? Ese Bowaze agira papa we? aramufite. Nanjye byarantunguye kumva ko Bowaze agira papa. Ko naramubona na rimwe. Ese ataraza hano na rimwe. Abagiye nyine yagiye mu kazi. Ugiye kuza. Baba ruze wagabyara umwana wanjye batara.